Horana ikaze ku muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko, aho yumvira icyanga cy'amagambo aba agize iyo myandiko. Reka ariko noneho tukinjiremo, ubanza no kumwenyuraho, werekane inyinya, ubundi tubone kwinjira mu cyanga cy'amagambo, uburyohe bube bwose. Imbwa igira itya ibura ubuhake mu nyamaswa, ibubona kwa buguru bubiri. Umunsi umwe imbwa yagiye guhakwa ku nzovu. Imbwa ibwira inzovu iti: "Nubwo nje kugushakaho ubuhake, mpakwa n'umugabo utagira ubwoba." Inzovu itubona nakangwa n'iki? Imbwa iti: "Nzemera mbyiboneye." Buracya imbwa iragenda yikinga ku gihuru. Inzovu igiye guhita, imbwa iramoka. Inzovu iyumvise iragungira, yikoza mu kirere, ijya kugwa kure y'icyo gihuru. Imbwa iti: "Ndakubonye, uri ikinyabwoba, wampaka se umeze nkawe?" Hanyuma ijya guhakwa ku ntare. Igezeyo irayibwira iti: "Nje kugusaba ubuhake, ariko nshobokana n'umugabo utagira ubwoba." Intare iti: "Ndi umugabo, sinkangwa n'ubusa." Imbwa iti: "Nanjye nibyo nshaka." Imaze kubyumva iragenda nanone ijya kwihisha mu gihuru. Intare iraza igera iruhande rw'igihuru, imbwa iramoka. Intare ikiyumva irazimiza, igenda itontoma, igwa kure y'igihuru. Imbwa iti: "Nta byawe, ndagiye, sinahakwa n'umugabo w'igikange nkawe." Imbwa imaze kubibona iravuga iti: "Ubanza inyamaswa zose ari ibikange." Iti: "Nsigaje kugerageza ku ngwe nkarora." Iragenda nanone yihisha mu kindi gihuru. Hinga ingwe ize kuhaca igomagoma. Imbwa iyibonye iti: "Hinga ndore." Iramoka. Yangwe ngo iyumve ka gasuzuguro kayo kayivamo, irahaguruka igenda ibwejagura, igwa kure y'igihuru. Imbwa iribwira iti: "Nta by'inyamaswa, zose ni ibinyabwoba, ahasigaye ni ukugerageza kwa buguru bubiri." Ubwo yavugaga umuntu. Bukeye imbwa irakugenda igera ku rugo rw'umuntu, iravunyisha. Bati: "Gumya uze." Iragenda ibwira nyir'urugo iti: "Ndashaka ubuhake." Umugabo atuhakwa uzi gukora iki? Imbwa iramubwira iti: "Imirimo isanzwe yose ndayizi." Nyir'urugo ati: "Genda bakwereke aho urara, ejo tuzavugana." Bukeye imbwa ibonye wa mugabo agiye ku irembo, iragenda yikinga munsi y'umugina wari hafi y'inzira. Umugabo ageze hafi y'umugina, yambwa irasama, irarohora, imoka cyane. Wa mugabo yumvise ati: "Gapfe gapfe wa gikoko we!" Akaraga icumu rye. Igihe agiye kuriboneza, yambwa nayo iramutanguranwa ahita: "Uramenye ntuntere icumu, ndi wa mugaragu wawe. Icyo nashakaga ni icyo. Nari narasabye ubuhake ku nyamaswa zose, mpakurwa n'uko ari ibinyabwoba. Ngaha nabona umugabo ukwiye kumpaka. Buguru bubiri n'ubutagira ubwoba niwe ngiye kuyoboka, jyewe na zene wacu zose za nyakabwana." Nuko imbwa zaje guhakwa ku bantu kuko batagira ubwoba nk'inyamaswa. Koko na zimwe mu nyamaswa dutinya burya zirusha abantu ubwoba. Ngibyo rero iby'imbwa yagiye gushaka ubuhake mu nyamaswa, bikarangira ibubonye kwa buguru bubiri, ari we mwene muntu. Twinjiye nk'uko bisanzwe noneho mu buryohe bw'imyandiko, twumva icyanga cy'amagambo agize umwandiko w'impyisi n'Imana. Impyisi yari hamwe n'izindi nyamaswa, maze irebye umurizo wayisanga utameze nk'uw'izindi. Ako kanya ifata umugambi wo kuzajya kubaza Imana icyatumye iyiha umurizo mubi kandi udasa n'uw'izindi nyamaswa. Iryo joro ntiyasinzira. Bucya yageze ku Mana, irayibwira iti: "Nyagasani, ntiwambwira impamvu yatumye umpa umurizo utameze nk'iyindi? Ese wabitewe n'iki?" Imana irayisubiza iti: "Nyamara ndasanga naraguhaye umurizo ugukwiriye, ariko rero ubwo utawishimiye ukaba ushaka urutaho, ndabanza nguhe icyo ukora, maze nugaruka wagishoboye nguhindurire umurizo, nguhe uwo wifuza." Impyisi iremera. Maze Imana ishaka igisembe cy'intama, iragifata, ikizirika ku gahanga k'iyo mpyisi, iti: "Ngaho genda, ntukore kuri iki gisembe, uze kukinzanira nimugoroba." Impyisi iragenda. Impumuro y'icyo gisembesembe iyitera ipfa. Irenze umusozi wa mbere amerwa barayishe, ariko irihangana irakomeza. Igeze ku musozi wa kabiri ibitangiye kukirigata. Ku musozi wa gatatu amerwa barayirembeje, itagishoboye kwihangana iti: "Hoshi, izina ry'ubupyisi rirakampama, urubwa rurutububwa." Ako kanya cya gisembe ikimira bunguri. Nimugoroba igaruka ku Mana, isoni zayishe, imwaramwara, yabuze uko yifata. Imana iyibonye iti: "Cya gisembe kiri he?" Impyisi irasubiza itamerwe n'inzara byanyishe, ngiye gupfa ndakirya. Imana iti: "Nuko rero ubwo wakiriye ntushobore kwihangana ngo ukigarure, wowe n'izindi mpyisi zose muzahorana iteka umurizo nk'uwo." Impyisi itaha ityo, ntiyongera kubaza Imana iby'umurizo wayo. Igumana uwo yari isanganywe. Baravuga ngo iraguha ntimugura, ni Imana, kuko burya ngo iyo muguze iraguhenda. Icyo cyari icyanga cy'amagambo yo mu mwandiko Impyisi n'Imana. Dukomereze muri uyu Karyamyenda. Habayeho umugabo agakunda kurya imyenda, kandi murabazi bene abo babaho koko. Umunsi umwe asanga ingwe yiciye ihene, arayibwira ati: "Ngiye mfite ihene nyinshi, mpa akanyama nanjye nzakwishyura." Ingwe ntiyashidikanya, ndetse imuha uruhande rwose. Undi munsi ajya mu rufunzo hafi y'uruzi guhambira imiganda y'inkorogoto. Ahageze ahasanga ingona yishe inka. Nuko abwira iyo ngona ati: "Reka dusangire iyi nka, nanjye nzakwishyura." Ya ngona iremera, baragabana. Hashize iminsi ya ngwe iza kumwishyuza, ayibwira ko izagaruka hanyuma ngo asubire ku ruzi. Ya ngona nayo iramufata iti: "Nyishyura." Arayibwira ati: "Ejo uzaryama ahangaha, nzayizana, nawe uyigire uko ushaka." Iramureka aragenda. Ngo agere imuhira asanga ya ngwe yaruhagazemo, iti: "Jyewe rero sinsiga ntakwishe." Wa muntu nawe ati: "Oya, ndeka irya none, ejo uzagaruke." Ngo buke igaruka kumwishyuza. Arayibwira ati: "Jya hariya hafi y'uruzi, niho nayishyize narangije kuyica." Naho arayereka aho yari yasize ya ngona. Ya ngwe iramanuka no ku ruzi. Igeze aho yagombaga gusanga ihene, ingona yari yihishe mu byatsi iba yayibonye nk'ejo, irasimbuka irayifata irayica, iti: "Birarangiye, wa mugabo ntiyambeshye." Imaze kubaga uruhu iruha wa mugabo, nawe arugura inka ebyiri zose, akira ya myenda ye atyo. Burya akaryamyenda gashima kishyushye. Turacyari mu buryohe bw'imyandiko. Ikirura na Bwiza. Habayeho umukobwa w'inkumi akitwa Bwiza, kandi akaba mwiza koko. Umuntu wese wamubonaga yumvaga amukunze, ariko nyirakuru akamukunda by'akarusho. Bukeye nyina aramubwira ati: "Ndiye ifu n'uru rwabya rw'amavuta, ubishyire nyogokuru, kandi ntutinde mu nzira cyangwa ngo urangare, wibuke no kumuntahiriza." Nyirakuru yari atuye hakurya y'ishyamba. Arigezemo ahura n'ikirura kiriyoberanya. Bwiza ntiyabimenya. Kimuramukije arakikiriza. Kiramubaza kiti: "Uragana he?" Aragisubiza ati: "Ndajya kwa nyogokuru." Kiti: "Umushyiriye se iki muri iyo nkangara?" Bwiza ati: "Mushyiriye ifu n'amavuta yo kujya arungisha." Ikirura kiti: "Nyogokuru wawe atuye he?" Bwiza ati: "Atuye hakurya y'iri shyamba, ni rwo rugo rwa mbere uhingukiraho." Ikirura kiriyamirira kiti: "Mbega umukobwa mwiza! Ariko se ndamuhabwa n'iki ko numva hafi abantu basi ibiti? Yewe, hinga nigendere." Taritari no kwa nyirakuru wa Bwiza kimutangayo, gihondagura ku rugi. Umukecuru abyumvise aravuga ati: "Yewe." Ikindi kiti: "Ni Bwiza, nkuzaniye ifu n'amavuta." Umukecuru ati: "Cyo injira, nta mbaraga mfite zo kubyuka." Ikirura kirakingura, kiraboneza no ku buriri, kimumira bunguri, kiryamira ku buriri bwe, kirimiramiza. Bwiza ngo agere kwa nyirakuru asanga umuryango urangaye. Ati: "Ko numva ibikoba binkuka?" Araboneza no ku buriri, yorosora cya kinyamaswa agira ngo ni nyirakuru. Ageze ngo arajya kumuramutsa, yumva atari we akora. Cya kinyamaswa kimwirohaho kiramumira, hanyuma kiriryamira kirasinzira, kiragona cyane kuko cyari kijuse. Umuhigi arahanyura yumva umugono wacyo, ati: "Ni wa mukecuru w'aho ugona." Nibwo yinjiye mu nzu ku buriri asanga ari ikirura. Icyo kinyagwa yari yaragihize cyaramunaniye, yanga kukirasa, maze yenda inkota ye agisatura inda. Amaze kugisatura asangamo wa mukecuru n'umwuzukuru we Bwiza, abakuramo ari bazima, nacyo ikirura kigwaho. Ngiki cyanga cy'amagambo agize umwandiko Ikirura na Bwiza. Reka icyanga cya none tugihinire mu magambo agize uyu mwandiko w'umugani w'Abidishyi. Abidishyi bari bafite umwami wabo. Bukeye arapfa, asimburwa n'umuhungu we. Uwo mwami mushya mu mategeko ye ya mbere ahamagaza umwiru ati: "Shyira ingoma ku karubanda, uyihe umurishyo, aho umusore wese ari mu gihugu cyanjye aza anyitabe." Nuko umwiru abikora uko abwiwe, abasore bose basesekaraho. Umwami arabitegereza asanga nta musaza ubarangwamo. Ati: "Nuko ni byiza, icyo nabahamagariye ni ukubamenyesha ko ufite se w'umusaza wese agenda akamwica, kandi ntihagire n'umwe ugira icyo avuga cyangwa ngo abaze. Nimwemere icyo mbategetse gusa, iryo ni iteka nciye." Bose ntibabyishimiye birumvikana, ariko kubera itegeko rirusha ibuye kuremera barumvira. Bamaze kubyemera, umwami ati: "Nimwihute mubahotore, nimumara uwo mwanda mu gihugu cyanjye mugaruke mubimenyeshe, mbone kubasobanurira amategeko mashya akwiranye n'ingoma yanjye." Bashyira nzira bajya gukora ishyano bahatiwe. Bamwe bahutiraho bahotora ababyeyi babo ngo babonereho kubazungura kandi bashimishe n'uwo mwami wabo w'umusore. Abandi bafatwa n'impuhwe, bibutsa akamaro k'umubyeyi, bati: "Umwami yadutegetse gutsemba ababyeyi bacu, ariko ntaturora, reka tubahishe tuzavuge ko bapfuye." Nuko bacikisha ababyeyi babo, bajya kubahisha mu kindi gihugu kibangikanye n'icyabo. Ariko umubaji w'imitima ntiyayiringanije koko. Bavuyeyo, umwe abwira se iby'umwami yabategetse, ati: "None sinshobora kukwica, ngwino njye kuguhisha mu buvumo, dutegereze uko bizagenda nyuma, nzajya nkugemurira rwihishwa." Biba bityo. Iminsi bahawe ishize, bose bahurira ibwami. Umwami ajya ku nteko, ati: "Yemwe basore bidishye!" Bati: "Karame mwidishye." "Twa dusaza mwatumazeho?" Bati: "Yego mwidishye." Umwami amaze kubona ko nta musaza usigaye uzamuvuguruza, ati: "Ubu ngiye kubaha itegeko ryanjye rishya, mwese mugomba kwemera, ntihagire n'uhigima arihakana." Bati: "Bitubwire nyagasani." Ati: "Icyo nshaka ni uko icyo nzajya mvuga cyose muzajya mucyemera, mugira muti: 'Yego mwidishye.' Nta rindi jambo uretse kwikiriza muti: 'Yego mwidishye.'" Baremera bose icyarimwe, bati: "Yego mwidishye." Abasore b'abidishyi bamaze guhabwa itegeko rishya, ntibyaca kabiri, umwami arabahamagara, ati: "Nimuze tujye guhiga." Bati: "Yego mwidishye." Ubwo umwami aranezerwa cyane, yumvise ko yumviwe. Bageze mu ishyamba, bica imparage, barayiheka, barayihigukana, bacyura umuhigo, barasira, bahabwa amayoga baranywa. Birangiye, umwami ataho: "Murabona runo ruhu rw'imparage ukuntu ari rwiza bidishyi?" Bati: "Turabireba mwidishyi." Nuko yungamo ati: "Mwende uru ruhu rukiri rubisi, murumfurebe ku mubyimba no ku maguru n'amaboko, murundodereho maze nse n'imparage." Bati: "Yego mwidishye." Abahanga mu kubarira barahashinga, barumudoderaho. Bamaze kurangiza rukiri rubisi, ati: "Aho se si byiza bidishyi?" Bati: "Yego mwidishyi, ni byiza rwose." Ati: "Noneho nimushyire ku zuba nshyuhe kuko rukonje." Bati: "Yego mwidishyi." Ubwo uruhu rumaze kuma rutangira kumukanyaga, nibwo n'abatabaje, ati: "Rurankanyaga bidishyi." Bati: "Yego ruragukanyaga mwidishyi." Ati: "Ahoga ndapfuye bidishyi." Bati: "Ahoga urapfuye mwidishyi." Bati: "Nimuntabare bidishyi." Bati: "Nibagutabare mwidishyi." Ati: "Inyota iranyishe bidishyi." Bati: "Inyota irakwishe mwidishyi." Ati: "Uruhu rurumye bidishyi." Bati: "Uruhu rurumye bidishyi." Bityo bityo, kuva ku gasusuruko kugeza mu mashenguruka. Barataha, bagenda bavuga mu mayira ibyabaye ku mwami wabo. Bose bari abasore, ubwenge ari mahwi, mbese bungana. Bageze imuhira, wa wundi wahishe se mu buvumo ajya kumusura amugemuriye. Umukambwe amubaza amakuru y'ibwami. Umuhungu amutekerereza uko byagenze kuva ku itegeko rya mbere kugeza ku muhigo no ku ruhu rw'imparage. Ati: "Kandi yadutegetse ko icyo azajya avuga cyose aricyo tuzajya twemera. None dusize avuga ngo: 'Ahoga ndapfuye bidishyi,' natwe tuti: 'Ahoga urapfuye mwidishyi.' Ati: 'Runyumiyeho bidishyi,' tuti: 'Rukumiyeho mwidishyi.' Ati: 'Nimuntabare bidishyi,' tuti: 'Nibagutabare mwidishyi.'" Wa musaza arabyumvira, ati: "Byatangiye ryari?" Uwo mubyeyi w'impuhwe n'imbabazi abwira umuhungu we ati: "Mwabapfumwe, umwami wacu agiye gutangishwa n'ubwenge buke bwanyu. Njyana ibwami, wenda banyice, ariko njye ninsanga atarahwera ndamukiza." Nuko umuhungu aramujyana. Bagezeyo basanga agiye kunogoka. Ako kanya ahamagaza umuvure, awuzuzamo amazi, baramuterura bamuryamishamo. Hashize umwanya uruhu rutangira guhehera, rurongera ruroroha, barumubamburaho, ariruhutsa, atashye: "Ndakize kandi nkijijwe n'umuntu mukuru." Ashima wa musore wahishe se, abaza niba hari abandi bahishe ba se ngo babahishure bagaruke mu byabo. Nuko aca iteka, ati: "Ingoma 1000 ntawe ugaye umusaza, kuko bafite ubwenge bw'ingoma nyinshi yariye." Nuko abakambwe batahutiweho n'urubyaro rwabo basubizwa ibyabo n'ubukuru bwabo. Ngiki cyanga cy'amagambo yari muri uyu mugani w'abidishyi: uruhu rurumye bidishyi, yego rurumye mwidishyi, ndapfuye bidishyi, urapfuye mwidishyi, gutyo gutyo. Wibyihererana, kora subscribe, comment, like na share, bigere ku bandi nabo biyumvire icyanga cy'amagambo agize imyandiko inyuranye, banakomeze bamwenyureho gato, ubuzima bunakomeze. Mwari ku muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko.